infection ndi buvugeho cyane niyo bita infection urinaire. Ni ndwara navuga ngo ibishamike ku cyo bita récolte y'abandi bita perte blanche, ni ugusohora amazi y'umweru mu gitsina impande zose. Indwara iherekezwa n'ibi bintu ntari buvuge byose ariko ndavugaho bike, ni ugusohora amazi y'umweru mu gitsina akaza ariko ari amazi, ni ukuza ari umweru ariko avuze, ni ukuza ari ushushirane ari umweru n'umutuku bivanze, ni ukuza ari umweru n'umuhondo bivanze, ni ukuza nuka, ni ukuza se ahafashe ahatwika, ni ukuza hanyuze hakaryaryatwa, ni uguca umugongo, ni ukuvana mu inda kenshi, ni ukunaniza abagabo n'abagore kubaka ingo zabo muri rwa rwego rwa gatanu rw'umuganda wa gatanu wo kubaka urugo, yarangiza bikaba bikeneye ko ugomba kwivura. Wakwivurisha iki? Masaha nk'aya ngaya asoza uyu munsi, kadushimire buri wese wagize uyu muhati, kandi twese turusheho gushima n'Imana mu mutima, kuko buri wese afite ibyiza Imana yamukoreye. Izina ry'Imana rihimbazwe. Turaganira gusa ku bintu bitatu gusa bihesha umuntu amahoro mu isi, ibintu bitatu, ariko ibyo bintu bitatu ndabivuga, ariko njye ndatinda kuri kimwe gusa. Umuntu Imana yifuje ko agira ibintu bitatu byiza kuri we, ni ubwenge, ni imico myiza, n'ubuzima bwiza. Ibyo bintu uko ari bitatu, buri wese iyo abitunze aba afite amahirwe yo kuba mu isi amuguye neza. Iyo ufite ubwenge uriyobora, wagira imico myiza ukagira igikundiro, wagira amagara mazima ukishima. Byose biraharanirwa. Nta wapfa kurota gusa ngo asange yabigezeho, ahubwo hari imbaraga wakoresha kandi zatanzwe n'Imana. Kugira ubwenge, kugira imico myiza, no kugira ubuzima bwiza. Mu gitabo cy'umubwiriza 7:12 hatubwira ngo ubwenge ni ubwugamo. Ubu cya mbere cyiza ni uko ubwenge ari ubwugamo. Nta mvura yaguye, ariko ubona ko bashyizeho amatente, yari kudukingira izuba niyo ryari kuva cyane, iriya hari hasakaye hari kuturinda, ubwo bwari ubwugamo. None ubwenge nabwo kuri nyirabwo iyo umuntu abufite ni ubwugamo, bumukingira ikisi. Haranditse ngo nk'uko ubutunzi ari ubwugamo, ariko akamaro ko kumenya ni uko ubwenge burinda ubugingo bwo bufite. Ubwo ubwenge bushinzwe kurinda ubugingo, kandi ubugingo ni amaraso, akaba rero iyo umuntu afite ubwenge buramurinda. Turi mu isi ifite ikibazo, icyaha cyateye isi ikibazo, kandi iyi isi ifite ikibazo n'abayituye barakigira. Niyo mpamvu ari ngombwa kwiga mu ncamake ngo nibura abantu b'Imana bamenye ibisabwa. Ikibazo isi ifite cyanyuze mu matwi no mu kanwa. Eva amaze kuganira n'inzoka yayiteze amatwi, amaze kuyumvira ararya, ishyano riba riguye. Umuntu uzi kurinda aho hantu hombi, akarinda ibyinjira mu matwi akamenya kubivangura, akarinda n'ibyinjira mu kanwa akamenya kubivangura, amahirwe y'icyago Satani yateganyije ntabwo cyakugeraho. Byanze bikunze. Mu mubwiriza n'ubundi 10, umurongo wawo wa 16 n'uwa 17 hatubwira amahirwe n'akagaho byishe, aho umuntu wese uzi ubwenge yashobora gutahura akamenya. Wagihuguwe, iyo ufite umwami ari umwana muto, kandi ibikomangoma byawe bikaba ibirya kare, ubonye ishyano. Umwami aramutse ari umwana muto, abamufasha kuyobora icyo gihugu bakaba ibirya kare. Iri jambo rikoreshwa kurya kare bivuzwe hariya ntabwo ari ukurya kare kwa mu gitondo, ahubwo ni ijambo bakoresha mu Gifaransa cyitwa qui mange de le matin, mbese mu yandi magambo yo bukeye umubyizo wo kurya ubutangiye. Iki gihugu kiba kigushisha. Iyo ubereyeho kurya mu gihe wagenewe kurya kugira ngo ubeho, wowe iyo ubicuritse ukaberaho kurya, ishyano riba riguye mu gihugu. Umurongo wa 17.
wagihuguwe ubuhiriwe iyo ufite umwana w'imfura w'umwami kandi ibikomangoma byawe bikarya mu gihe gikwiriye kugira ngo bigire amagara bitari mu isindwe iki gihugu kiba gihiriwe uyu mwana w'imfura ari umwami abamufasha kuyobora bakarya mu gihe gikwiriye nta kindi bahunga kiretse bashaka kugira amagara kandi batari mu isindwe mu gihe twiga kandi dushaka no kumenya cyane cyane ko nabyo bikenewe mu gitabo cyitwa Intekerezo imico n'ubumuntu harimo amagambo nshaka gusomaho gato cyane haranditse yagira ati page yacyo ya 424 kuba gifite ni ikigwa cya 43 haranditse yagira ati Dieu mes créatures d'un amour fort et compatissant imana ikunda ibyo yaremye ikabikunda urukundo rukomeye ariko rwita rugukunda gusa ahubwo harimo n'impuhwe il a établi des rois de la nature mais elles ne sont pas d'une exigence arbitraire imana yashyiriyeho yashyiriyeho ibyo biremwa amategeko y'ibyaremwe ariko amategeko yayo sayo guhohotera chaque est ne fera pas des lois physiques et morales impliquent all l'enferme une promesse itegeko ryose imana yashyizeho ngo ntukagire ni itegeko rigenga impagarike n'ubwenge kandi rikabonwa n'amasezerano jambo ntukagire harimo amasezerano ijambo ntukagire harimo umugisha ijambo ntukagire harimo ubwenge ijambo ntukagire harimo imbaraga ijambo ntukagire harimo amahirwe kandi dushaka ko buri wese amenya ntabwo hakurikije gahunda dufite uyu munsi dufite gahunda yo kwereka abantu aho akaga kari n'aho amahirwe yabonekera ariko kuri ubuzima bw'abantu impamvu isi irarwaye iragenda ibihinduka ubutayu ibyo biteye ikibazo ku isi kuko umwuka ugenda uhindana ubutaka bugenda bukakara amazi akagenda kama ibyatsi bikanaga kumera imyaka igatinda kwera bigategwa n'ubwo butayu icyo ni ikibazo cya mbere ubutaka burashaje abantu babutwerera ibindi byatuma butera ngo bwere nibura ariko bukera bifite intege nke ibyo nabyo byomana mu buzima bw'abantu gatatu kumenya inshingano biragenda biyoyoka mu isi yo kubaka ingo kuko umwigisha bitubwiye wa gatatu mvuge nti wa kabiri yatweretse neza imiryango tugomba kubaka ingo dufite ubwenge dufite kubaha imana ariko tuzi n'inshingano kutamenya inshingano yaba ku mugore yaba ku mugabo yaba ku bana yaba ku muturage yaba ku bategetsi biteye isi ikibazo ku ngingo ya kane iteye ikibazo ni imibiri y'abantu irakennye ifite intege nke imibiri y'abantu uko biri kureba uko mwumva ugenda aruha akanya k'ubusa yatekereza ubwonko bukaruha yakora akananirwa yavuga akagwa agacuho yayiga ku ishuri umutwe ugatakara abantu bafite intege nke isi ifite ikibazo ku ngingo ya kane imibiri y'abantu nayo irakennye ifite intege nke ku ngingo ya gatanu ni imirire mibi igabanya ubwenge ikonona ubuzima icyo nacyo ni ibintu bigera mu icumi ariko njyewe ndita gusa ku bintu birebana n'ubuzima bw'abantu kandi nihutana nabwo imico mibi nayo yonona ubumenyi ndetse ku bw'ibyo ikanonona benshi ku ngingo ya karindwi inzira y'ingingo ibangamiye ibifite cyangwa se inzara nayo y'ingingo ibangamiye ibifite abifite n'abatifite inzara yo mu ngingo abantu bararya bakuzuza igifu yewe ukabona akanwa gahaze ukabona mu nda yahaze yewe wayashaka wanamuturuka n'inyuma ukavuga utamerewe neza ariko impyiko zidaheruka kurya igifu kidaheruka kurya ubwonko budaheruka kurya amagufa adaheruka kurya inzara y'ingingo irafata abakire n'abashonje ku ngingo ya munane ubwihebe nabwo no guhangayika biteye indwara abantu bari mu isi iteye ibibazo isi ihangayikishije hari abahangayikisha hari abahangayikishwe n'abandi hari abahangayikishwe n'inshingano hari abahangayikishijwe n'impagarara hari abahangayikishwe n'amakuru hari abahangayikishwe n'impuha hari abahangayikishwe n'intambara hari abahangayikishwe n'ibihombo isi ntabwo imerewe neza
umubare munini cyane w'abantu barahangayitse ku ngingo ya cyenda ubunebwe ubutesi bimunga umubiri n'ubwenge abantu benshi cyane mu isi ya rurema hari abashaka kubaho ariko atavunitse akabaho adahagurutse agasigara ku isi afite umusozi witwa uburiri akasigaye ku isi gusa ari ukurya kikaba ikibazo isi yawugize ikibazo ubwo bunebwe bungana butyo buvunisha abandi ariko bukamunga n'amaraso ya nyirabwo yarangiza ugasanga amagufa ye aroroshye imisokoro ye irakakaye yarangiza ntiyaga yarangiza ntigira ntiva mu byimbo ugasanga amagufa ye ashonje kandi ahaze ku ngingo ya cumi ni ukwanga ibyiza nabyo bitera indwara iyo umuntu ari umunyeshyari iyo umuntu ari umunyegomwa yabona ibyiza by'abandi akababara yabona ibyiza uburanga bw'abandi yarangiza akaribwa mu nda yarangiza yabona inzu yabo agahangayika ubwo nabyo bishobora kugutera indwara kuko byanze bikunze umutima wabaye utera konda iyi ngingo ntabwo ndi bujye nkitindaho umugambi ni uko abantu bamenya ko ubwenge ari ubwugamo kandi ndashaka ko bitindwa mu ndwara ndi buvugeho kandi nihuse ndavuga ku ndwara zigera muri indwi impamvu ngiye kuzivuga mbere kugira ngo ahuri niba ari wawe niba ari mu baturanyi niba ari mu buzi niba ari mu bavandimwe bakure ugerageze gutabara kandi wandike ndavuga ku ndwara y'igicuri ndavuga ku ndwara y'icyo bita infection urinaire n'ibyuririzi ariko by'indwara zo mu nzira zo kwihagarika ndavuga kuri diabete mvuge ko indwara bita karizo bita hemoroide mu Kifaransa ndavuga ku ndwara yigabanuka byo bita kunanirwa k'ubwenge byo bita demence yarangiza ukabona umuntu wari ufite ubwenge aragenda bugabanuka umubyizi wari umukeneyeho akawubura kandi ariho agashobora kurya ariko gutekereza bikamunanira ndavuga ku ndwara y'umutima ndavuye nyuze mu nzira bita appareil circulatoire inzira y'imitemberere y'amaraso nibyo ndi buvugeho ndongera mvuge no kuvura igifu kuko nzi impamvu ndi bujye kuri ibyo bintu mu gihe dukurikirana ngo nibura buri wese agerageze gukurikirana neza usomye mu bitabo byose waba by'ubumenyi ku basoma bibiliya bagasobanukirwa urwego petero yashyizeho mu rwanda kabiri rwa petero igice cya mbere umurongo wa gatanu havuze ngo kwizera ongeraho ingeso nziza ongeraho kumenya kumenya ongeraho kwirinda kwirinda ongeraho kubaha imana ongeraho gukunda bene data ongeraho urukundo ibyo ni ibintu bikomeye cyane bigera mu munane ariko nge ndavuga kuri bine nihuse gusa kwizera nk'uko umwigisha arangije kutubwira kuduhuza n'imana ingeso nziza zikaguhuza n'abandi bantu kumenya kugahuza nawe bwite kumenya kuguhuza n'ishuri ry'ubumenyi yarangiza maze kwirinda kukaguhuza n'umubiri wawe ibyo nibyo bintu ndi muvugeho gusa ndavuga ku kumenya ubwo ni ishami rimwe mvuge ku kwirinda noneho mbengeze ku cyerekezo cy'icyo nshaka kuvuga mu gitabo cyitwa sante par le plante gukizwa cyangwa se ubuzima cyangwa se amagara mazima akomoka mu bimera twese turarya ku isi ni umushinga nakunze njyewe atari ugukunda kurya ahubwo ari ugukunda icyo bimaze kubera iki nta bakire bari babaho ngo bavuge yuko basirimutse kugeza ubwo barambirwa kurya nta bazungu bize cyane ngo bamenye kubaho batariye nta bakire bari bakira isahani nta banyacyubahiro bari bakira kujya ku meza bigaragara neza ko ari ishuri abantu bose bajyaho kandi akaba ari umurimo wese umuntu wese akoraho akaba nta wabisuzugurira undi bikaba bitumye ku isi n'umushinga wo guhinga ushobora gufata umwanya wa mbere ku isi kandi umuhinzi akaba afite akamaro karuta kumenya amafaranga kuko uwaguha amafaranga akakwima ibiryo ntabwo wayahindura sose ubw'ibyo ariko umukene ufite ibyo kurya yarariye ufite amafaranga yaburaye niyo mpamvu dushaka ngo nibura buri wese agerageze gukurikirana mu gitabo iki gitabo page yacyo y'ijana na makumyabiri na kane sante par le plante havuga kintu gito cyane ndi buvuge kandi nshaka ko buri wese yagerageza kumva iyi ndwara yitwa igicuri impamvu nashatse kuyivugaho ni indwara ibimereye abantu nabi aho bavuze ngo yabitewa n'iki cause d'aller trois quarts de camp
mu buryo nibura mu buryo bunyuranye butatu ire difficile d'établir l'originaire du mal l'origine du mal iyi ngwara kubona aho ukomoka biraruhije kwakira soit possible d'identifier les tendances familiales ou héréditaires ishobora kuba iyi ndwara ishobora kuba ishamikiye uko bakubyaye cyangwa uherekanya murage ry'iwanyu d'asterteka il est impossible d'établir une cause physique ariko byarushya neza cyane kumenya ko umuntu atewe aho igicuri cye cyakomotse cyane cyane urebeye ku mubiri ariko hari ibyo wagenekereza ukareba tumeur cerebrale benigne ou maligne umuntu ashobora guterwa igicuri n'ibibyimba byo mu bwonko bibaye ari bizakomokamo kansera cyangwa akaba ari ibibyimba byabagwa ntibitere ingorane ibyo byatuma umuntu agwara igicuri kabiri affection vasculaire cerebrale umuntu ashobora kubaho yarangiza gahura n'ikibazo cyo kugwara imitsi cyane cyane yo mu bwonko traumatisme lors de la naissance du bébé umwana ashobora kuba yaragize impagarara ni nko mu kwezi kwa gatatu igihe nyina yari amutwite ni nko mu kwezi kwa karindwi igihe nyina yari hafi kwitegura kumubyara ni nko igihe yatinze kumubyara igihe yari yananiwe ari kubyara ibyo byaba intandaro yo gutuma umwana azakura akarwara igicuri menenje cyangwa se indwara ya mugiga ibyo byabitera encephalite gukunda kugwara umutwe fievre elevée umuntu yagwara umuriro urenze urugero bigatuma akunda kugwara igicuri yera icyo bita intoxication d'infection iyo mu mubiri harimo umwanda wakomotse ku ndwara z'ibyuririzi yarangiza hypertension umuntu ashobora kuba akagira umuvuduko w'ikirenga maze amaraso akirukanka mu rugero rw'indenga kamere imitsi yari mito wenda izibye amaraso avuduka cyane bigatuma umuntu ajya tubwenge yarangiza hypoglycemie ari igihe imirire yawe yaba irimo isukari nkeya yarangiza ibyo mvuze n'ibiryohera ntabwo ari isukari mvaruganda bikaba bishobora gutuma umuntu ashobora kugwara igicuri déshydratation sévère hari ababaho ntibanywa amazi ntibagiraho bakagira umwuma ingingo zabo zigakena amazi igihe zari zifite nka zari zikeneye hagati ya 75 na 65 wakaba afite nka 20 amazi ntayo ari mu maraso maze bigatuma atagira umwuka mwiza maze agakunda kugwara igicuri déséquilibre des minéraux ou des liquides organiques umuntu ashobora guterwa igicuri no kuba ibyarya bitarimo imyunyungugu maze yarangiza akaba ari umuntu wirira ibishyimbo wirira ibijumba wirira ibyo kurya byose bikakaye ari byo ashaka ariko atagira aho ahurira n'imboga rwatsi za zindi zifite rya bara ry'icyatsi kibisi iry'umuhondo n'iritukura ari naryo rifite nk'isano n'imisokoro ye yaba atabirya akaba ashobora kugwara igicuri wamukorera iki aramutse yakirwaye wamuha itunda cyangwa se urubuto rwitwa avoka nk'itunda ryiza rikomeye ku isi ntabwo ari kuvura igicuri gusa ahubwo avoka iri mu byo bita n'ubundi harimo anti-stress abantu bayirya ntabwo bakunda guhangayika avoka igira amavuta meza yegeranye n'aya erayo ku buryo abayayirya batagwara rubaga impande ntibagwara impyiko ntibagware n'umutima kandi bakituma neza avoka ntabwo ibereye aho gusa byongeye n'ubwabyo gusa iri mu byo bita eau de memoire ivura ibintu bita trou de cerveau ntabwo abantu bagira ibyo bita kujya bibagirwa ikintu bari bamaze kugitekereza ubwo rero ku bw'ibyo iyo igenwe rero igashyirwa mu byo kurya umuntu urwaye igicuri arya bagashyiraho igikoma cy'uburo bagashyiraho utuntu umutuvuta tukomoka mu bimera 8 twitwa bleban bukomoka mu bihwagari muri sezame mu bunyobwa mu ngano zinitse ndetse na soya ni ibintu bivamo bleba ntabwo apfa kuyireba batyo gusa ahubwo ni ikiribwa gikomeye gishobora guhura n'uburo umuntu akagira amaraso bigahura n'uburo umuntu akagira vitamine A nyinshi bigahura na avoka yarangiza uwari urwaye igicuri agakira yarangiza abikora buri gitondo akabikora iminsi 7 nyuma ntagarukiraho gusa umukene utashyikira bleba ashyikira ibumba imana yaremye iribumba babumbamo amatafari ryari ritukura ni naryo umuntu yavuyemo burya bibiri yavuze ngo ni ukwira ibumba umuntu kubumba rero ntabwo yabumba idakoresheje ibumba ko ntiyakoresheje icyondo ahubwo yakoresheje ibumba iryo bumba niryo basiga mu mugongo barivanze n'amazi ya romare yarangiza bakarisiga uhere mu rukenyerero kugeza mu gikano aho bita mu gifaransa ngo ni dirombe aranike urazamuka ugahera mu maso y'ikibuno ukazamuka ukagera mu gikano yarangiza kahamara isaha imwe ukabikora iminsi
gatatu ku munsi iminsi icumi yarangiza uwarugwaye igicuri agakira. Ubwo icyo gihe ni umukene nawe natwumve atega amatwi amaboko atareshya ntaramukanya, ntabwo tugutuma avoka ya buri munsi n'ikijumba cya buri munsi wakibuze. Ku bw'ibyo aba ari ngombwa kumenya neza iryo banga. Kubera iki? Muri Zaburi 119 umurongo wa 91 haranditse ngo amategeko yawe niyo atuma byose bibaho uyu munsi, kuko byose bigukorera. Ibintu byose mubona bidukikije, ibyo tuzi n'ibyo tutaramenya, byose bibereho n'abakozi b'Imana bayikorera. Nicyo gituma ari by'Imana yabanje gushyira ku isi. Urenzaho gusa byongera ubwabyo gusa. Wafata onyo, ugafata indimu, ugafata akantu bita concombre, ukabikatakata neza salade, cyangwa ukabirapa, cyangwa amajyambere yaraje, yewe n'igihugu gifite imiyoboro myiza, dufite amashanyarazi, yarangiza ukabisya mutobe wabikora icyo bita smooth, yarangiza ugashyiramo amavuta y'ibihwagari, umuntu akabinywa buri munsi gatatu mu munsi cyangwa kane akabikora ukwezi. Yabavuye igicuri, ariko ntiyabavuye igicuri gusa, yabavuye n'umwijima, ntabwo yabavuye umwijima gusa, yabavuye n'ibibyimba byo mu nda, ntabwo yabavuye ibibyimba gusa, yabavuye n'umugongo, ntabwo yabavuye umugongo gusa, yabavuye n'amaso, yarangiza ntabwo yabavuye ibyo gusa, yabavuye n'iyi nzira yo mu muhogo bita yo mu bwogo inyama bita tiroide, yarangiza abantu ntibagwara imyingo. Ubwo ni ubundi buryo bwagenwe umuntu yakoresha, ni onyo, ni indimu, ni concombre, ni amavuta y'ibihwagari, yarangiza ukabuvuye izo ndwara zose mvuze. Niba unaniwe no kwisuzuma uzabikoreshe, ibyo urwaye birahari, byavurwa n'ibyo bintu. Iyi ngingo y'igicuri nyivuyeho, ngiye ku ngingo nakwita nayo infection urinaire. Kubwo izi ndwara z'ibyuririzi abakurikiranira hafi zishobora kuba zirimo inzira eshatu ariko zigera kuri byinshi. Hari inyadukoko ubwazo byo bita infection virale, yarangiza hari izo bita bakteriyene, akaba ari ibintu by'imyanda gusa by'imbuto z'indwara byisabunza hano mu mwuka duhumeka, bigwa ku myaka yanitse, bigwa ku mafu ari mu isoko, biva ku mbuto, biva ku meza, bijya ku meza, bigenda bikajya mu gikoni, yarangiza bikajya mu mwuka duhumeka, bikajya ku myambaro twanitse twambara, yarangiza ibyo byose tukaba dushobora kubikomoraho indwara. Ibyo byose nabyo tuba tugomba kumenya neza ngo byagenda bite. Ndagira ngo ndashaka ngo buri wese yumve icyo twakora. Icyo twitaho gusa ni infection urinaire. Kubera iki? Iyi infection iri mu bintu bibabaje kandi biteye ikibazo, kandi abantu benshi cyane icyo umubiri w'umuntu ubaye icyo bita infecté. Uyu mubiri ubwiye kumungwa, ubwiye kononekara, ubugiye kurwara, ubugiye gusubira nyuma, ubushobora ubwaho gusa kunaniga ibyo wari ushoboye, yarangiza uyu mubiri ukamererwa nabi. Icyo twitaho ni iki? Kuba twumva ntabwo kumenya kwivurisha ibiribwa bitubuza bidutera gusuzugura muganga. Kubera iki? Ntabwo kurya neza kwa kurinda ngo moto itagukubita hasi gufara igacika bakazashyiramo tije. Mbere yuko tugira ubumenyi tugomba no kujijuka, ko nta bumenyi bujyana n'ubuswa. Ahubwo iyo umuntu amaze kugira ubumenyi arajijuka. Imodoka yawe ukubita hasi umutwe ukameneka bakawusana, kuguru kwacika yarangiza ukajya kwa muganga, yarangiza bakamenya gushyiramo sima. Wagenda wagwaye ibibyimba, warariye ibishyimbo byinshi, urya amaga menshi, urya amata menshi, maze proteine zikajya uzinjiza umubiri wawe utari bukoreshe uwo munsi, izasigaye zikarema imisenyi muri wowe mu maraso, zikazarema amabuye, ukagira ibintu bita karikire cyangwa ibyo bita rityaz, yarangiza ugahura n'ibibazo mu myijima, ukagahura n'ibibazo mu dusabo tw'indurwe, ugahura n'ibibazo mu mitsi, ugahura n'ibibazo mu mpyiko. Muganga yakugeraho amaze kugupima akoresheje ekogarafi, yarabyigiye abizi neza, maze akavuga ati nta kindi, urugero rw'ibuye ryawe riri mu mpyiko rukeneye gusaturwa, bagayiteruramo bagata, ugasigara uwo wivuza igikomere. Niyo mpamvu kumenya kwivura ntabwo gutuma duhinyura abizi kiganga mu buryo bwiza. Ku bw'ibyo dutandukana n'abaka rero twebwe, kuko imyemerere yacu ishingiye ku bumenyi. Niyo mpamvu ari ngombwa kubizirikana. Rero infection ndi buvugeho cyane niyo bita infection urinaire. Ni indwara navuga ngo ibishamikiye ku cyo bita récolte, y'abandi bita perte blanche, ni ugusohora amazi y'umweru mu gitsina impande zose,
ingwara iherekezwa n'ibi bintu ndari buvuge byose ariko ndavugaho bike ni ugusohora amazi y'umweru mu gitsina akaza ariko amara amazi ni ukuza ari umweru ariko avuze ni ukuza ari ushushirane ari umweru n'umutuku bivanze ni ukuza ari umweru n'umuhondo bivanze ni ukuza nuka ni ukuza se ahafashe ahatwika ni ukuza hanyuze hakaryaryatwa ni uguca umugongo ni ukuvana mwinda kenshi ni ukunaniza abagabo n'abagore kubaka ingo zabo muri rwa rwego rwa gatanu rw'umuganda wa gatanu wo kubaka urugo yarangiza bikaba bikeneye ko ugomba kwivura wakwivurisha iki uvurisha ibyo kurya abenshi badaha agaciro uvurisha icyo bita inzuzi z'ibihaza izi nzuzi zigomba kuba zeze neza zibamo amoko navuga ko agira muri atatu aya mbere ni inzuzi zirabura aya kabiri ni biva mu bihaza bitagira inkogoto aya gatatu ni biva mu bihaza by'inkogoto ibi rero bifite inzuzi zirabura nibyo biba bikarishye kandi nibyo biva mu bihaza by'umuhondo ariko bitagira inkogoto mbese batamura neza bikava mu uruhu yarangiza nabyo bibi bya kabiri icyo nitaho ni iki kuri byo izi nzuzi ufata ibiyiko byazo bitatu ukabihekenya mu gitondo urangije kurya cyangwa se waba utarya mu gitondo kuko nabyo hariho aba mahama abantu bagiye biha kandi kuyica bikabagora urazifata ukazirya utari wanywa amazi ya mu gitondo ukareka agaca amasaha abiri yarangiza ukabona ukanywa amazi izi nzuzi urya ibiyiko bitatu byazo wahenga saa sita ukarya karoti ebyiri wahenga nimugoroba ukarya tungurusume eshatu niba udatwite ukabikora iminsi irindwi ukaba wivuye iyo bita infection urinaire yarangiza ukaba ufite amahirwe ku bagabo n'abagore birabavura ariko by'umwihariko reka mbabwire icyihariye ku bagabo inzuzi zikwiriye kuba mu nzu yarangiza ku bagabo bose bamaze kurenza imyaka 40 ni antiprostate inzuzi zikingira kubyimba kwa prostate akagingo kakanyama kakarompwe kari hagati y'uruhago n'ubugabo bwabo ndetse n'aho inkari zisohokera akakanyama iyo kabyimbye kabyaye ikibazo cyane cyane nko ku bantu bakunda bari muri ya gahunda ndi buvuge ningara nyigaraho ariko reka mbe nyirarangiye ho gato cyane imana yategekeye umuntu kurya kabiri ku munsi maze umuntu nawe arenda iha amategeko arya rimwe ku munsi arya na rimwe mu ijoro noneho gahunda ye ituma uronko bitewe n'iki kuko nta modoka ihushwa umuhanda ngo ibyara amahoro ni nako nta uhushwa itegeko ry'ubuzima ngo bimubyarire umuzima byanze bikunze bikugwa nabi kubera iki abagabo bakwiriye kurya kandi kinyobwa cyabo uhereye ku mwana w'umuhungu w'imyaka 8 bagatangira kumutoza kutanywa ibinyobwa hirya ya saa 10 niba nabinyoye akanywa bike kugira ngo ataza gukanguka ajya kwihagarika kuko ibitotsi iyo bitinze gushira ukajya kwihagarika wakubiwe cyane icya mbere cyangirika ni prostate ku bw'ibyo rero twagenewe kumenya niyo mpamvu iyo umuntu arya inzuzi iyo umuntu arya inyanya ngo bikagenzurwa ko umuntu arya inyanya nibura udusate 10 mu cyumweru bihwanye n'inyanya ebyiri n'igice umuntu akanywa amata ya soya cyangwa akarya tofu cyangwa akarya sose yabyo iyo ari umugabo ibyo bintu uko ari bitatu inzuzi soya inyanya iyo umuntu abikoresha gatatu mu cyumweru afite amahirwe yo kuba yarashatse umugore udashaka nawe ngo gushakira umukozi ngo ari wukugaburira byonyine ubwabyo gusa akabiguha gatatu mu cyumweru ukabihindura akamenyero uyu mugabo atazigera agora prostate ariko uyu mugore nawe ubirya ibyo mvuze uko ari bitatu ni inyanya ni soya ndetse n'inzuzi ibi umugore ubirya nawe ntabwo yagwara indwara z'amabere igihe umugabo aba akize prostate umugore nawe akira indwara z'amabere igihe twe tubivuga tuba tuvuga ikiriho tuba tuzi n'ikiriho tuba tuzi n'icyaramutse muri gahunda y'isi y'ibirebana na statistike yo kureba ubuzima bw'amabere yerekana neza ko dusigaje imyaka 2 n'amezi 9 muri 2025 umugore uzahagarara imbere y'abandi bose afite amabere yombi azahabwa prix Nobel yo kurya neza niyo mpamvu
dusabwa kumenya nibyo kurya ukamenya nturye ngo uhage gusa ahubwo ukamenya ko amabere yariye impyiko zariye amagufa yariye ubwonko bwariye amaso yariye amatwi yariye amazuru yariye mbese amenyo yariye kuko ntabwo ari ukurya gusa ngo uhage ahubwo ni ukurya kugira ngo ubeho kubw'ibyo niyo mpamvu ntari bugerageze gutindaho naherukije ubwo infection urinaire naramagije kwivura nubwo ndi kuyanshamikiraho n'utundi mwe kurangara ndajya ku ndwara ya gatatu yitwa diabetes ku bantu bakurikiranira hafi umubare munini cyane w'abarwara diabetes bayiterwa n'isukari mvaruganda umubare wa kabiri w'abarwara diabetes ni abantu barya ibintu bifite proteine irenze ubushobozi ifite uburemere buruta ubw'umubiri ukeneye ibyo nibyo bita proteine animal ibikomoka ku nyamaswa bakabirya cyane bireta amaginda yakunda ya tatu ku munsi akarangiza ukwezi akarangiza icyumweru ariye 21 akarangiza ukwezi ariye amagi 88 uwo kugira ngo azarokoke iyo proteine ufata imihore y'inyama akarya kugira ngo azarokoke iyi proteine igigenda yamara kuba nyinshi cyago ne igeze ku rwego umubiri udashobora kuyikoresha ikibyaramwo isukari ibyo bikaba bishobora gutuma urwara diabete hari abandi bashobora kurwara diabete nta kindi kibiteye afite umubabaro akora icyo bitagira inyotage yuza buri kanya aranyerera ati n'ubundi napfuye kera inzara yamurya ati n'usangwa warundi waru hafi gupfa yabona inza ati dore abandi bo ngeho rwa byaranze ahora n'inkeke n'amahoro make yarangiza ibyo bintu birangiza insuline mu maraso yarangiza ugasigara isukari nyinshi ukagwara diabete hari abandi nabo bumvikira yari cyiza narangiza bakagihata ngaka gafiriti ngaka gafiriti kandi iyo cyavuyeho urugwacyo cyongera isukari akaba bishobora gutuma urwara diabete iyo ubikunduka imbata yabyo icyo ni ikindi yarangiza ntabwo ari ibyo gusa nshaka kuvuga ahubwo nashaka kuvuga kuri diabete ariko mvuzeho byinshi cyane impamvu ari ngombwa kugivugaho muri iki gitabo mubona mfashe page yacyo 136 havugamwo amagambo nshaka kuvuga gato cyane ntabwo ndi buvugaho byinshi cyane ahubwo ndavugamo bike cyane les symptômes les plus notoires sont de diabète sont besoin excessif de manger ntambwe ya mbere yo kumenya ko hari igihe bareberaho ngo barebe ko umuntu arwaye diabete ni uguhora yumva umubyizi ugomba kuwo kurya gusa yarangiza kumva buri gihe kurya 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 kikaba aricyo wa mubyizi oya umubyizi umubwiriza umwaherutse kubwiriza sinari ndi kumwe nawe ari kubwiriza ariko nari mu ngendo njya muri Kenya numva biranshimishe cyane barabinyoherereje aravuga ngo umugabo yirirwa bishaka ariko asabwa kubiryaho bike ngo ariko umugore utagira ubwenge yibwira ko umugabo adasonza yaramfashije ntabwo byamfashije ko ari byiza ahubwo byamfashije ko umuntu yabona hahera akaburira abantu abagabo bafite karakteri analitike bisaba ko ahaguruka mu rugo mwa badamu mwe munyumve neza ntabwo ndi kubasenyera ahubwo no kububakira ni ukugira ngo umenye neza ko nk'uko imodoka isohoka mu gipangu igiye ku kazi bakabanza kureba kora icyo bita entretien ni nako umuntu wese ukoresha ubwenge agomba gusohoka mu muryango amaze kurya no kunywa kugira ngo akoreshe ubwenge ariko bufite imbaraga gufata umuntu kumushora ku kazi ngo ajye muri ordinateur ajye mu nama akemura ibibazo ariko yabwiriwe ukamugaburira saa sita bihwanye no kumunaniza niba azagukorera imyaka 20 azakora 10 kuko nicyo kivi wamuhaye niba tumubyize wo gutekereza azatanga ubwenge buke kuko ntabwo afite bazavuga ibibazo bikomeye bamutegere saa 8 amaze kurya basange yasinziriye maze yarangiza niba mbura ati uravuga hiti ati nani nkuko nari kuvuga niho atazi ibyavuzwe azaya sinyira ibyo ataza azibuke bamufunze ni byiza kumugaburira hakiri iki akarya mu gihe kigize gite gikwiriye kubera iki ndaza kubivugaho anagombe kurya kabiri ku munsi mwabagabo mwe namwe munyumve neza buriya n'inka zirabyagira nta mpamvu yo guhoza ibyo kurya ku munwa imana irebye ko atari byiza guhora umuntu ashyira ibyo kurya mu gifu ishyiramo akantu bita karidiyaki kitwa urugi iyo upfuye kwinjiza utakomanze
karafkingura kakivumbura kakongera ukinguka ngo ari kirungurira bitewe nuko bavuga ati urambyukije kandi nari imbyagiye ngaho nange sinongera gupfundikira maze aside ziri mu gifuzi kazamuka zikagucumba bamwe zikabatwika iminwa kagira ngo gasusu cyangwa se kanyanga abandi bagahora basaraye aho bataririmbye abandi bagahora batonekara mu muhogo abandi bakamira bibagoye nta kindi kibiteye ari ku mwanya wabo wo kumira wo ufundikira igifu uhora mu nzira rero arakomira ati soif intense iyo umuntu agwaye diabete agira inyota y'indenga kamere frequente miction akunda kwihagarika kenshi il peut aussi avoir augmentation de poids hari n'igihe wajya kubona ukabona umuntu ari kongera ibiro cyane atagumbashye atahangayitse kuko nabyo bitera kubyibuha burya hari abantu barya umubabaro yarangizuka mu byibuha kibwira ngo bwaramutse neza naho yaramutse nabi bitewe nuko yimara amazi amavuta akaba ariyo yongera efati tendance aux infections umuntu afite diabete indwara z'ibyuririzi zikunda kumufata cyane difficulté de cicatrisation de plaie maze ibisebe yakomereka gato cyane gukira bikamugora érosion de la peau maze umubiri wawe ugatangira kononekara bizakora iki rero uzakora ibintu bikurikira cyane nshaka ko buri wese yakumva biroroshye cyane gufata cya gitunguru bita onyo ugafata yandimo bita citron ugafata imboga bita persil ugafata mashu mabisi yarangiza ukavanga iyo salade hamwe ni onyo ni indimu ni persil na mashu mabisi onyo ugafata imwe yo mu byo bita grandeur moyenne ikaba ifite urugero rwo hasi rwiza bambe rutaruto cyane akaba yeze ikaba ikomeye kandi akaba ari ntoya mu rugero rwiza yarangiza ugafata indimu nayo nziza itaragahinja itari kwa kandi kumuteja yarangiza ukayikatakata neza ugafata imboga bita persil ugafata ibiyiko bibiri ntabwo bazirenza ugafata amashu ibiyiko bitatu iyo ni salade yayo ukabivanga neza aka gasalade ugashyiraho amavuta y'ibihwagari yarangiza aka gasalade ukajya ukarya niba urembye cyane hera ku munsi wa mbere wenda kurya bibanze ubikora iminsi irindwi niba utarembye bivuga ngo mbese iyo bavuze ngo utarembye isukari yawe iri hagati ya 130-110 mbese ari umwe hagasi mbese bakubwira ati jya kuri regime iyi salade uyirya kane mu cyumweru ukabigira akamenyero isukari yawe ikagabanuka yarangiza bitewe n'ayo mahirwe icyo ni kimwe abantu bagomba gukunda kurya ibyo kurya by'ibishyimbo ariko imiteja cyangwa imitonore bakunda kubirya ibyo nabyo byabafasha cyane mu bikoma bakunda kunywa bagabanyamo ibigori bakahubwa bagashyiramo uburo yarangiza ndagira nti ntagiye kure cyane ndajya mvuga bike cyane ntabwo mbirangiza byose kuko umwanya dufite nti wadukundira kurenza ahangaha iyo yari diabete reka njye kundwara bita hemoroidi hemoroide nk'indwara yitwa karizo ishamikiye ku rura runini iyo bita gros intestin nabigira ngo kubabizi bazi ko uko turya bikamanuka mu muhogo bikagera mu gifu igifu kiragogorokira kuko icyo bita brassage yarangiza kikabisya kikabikamura kikayacyohereza bike bike binyuze akantu bita pirore bikazagera bikagera mu maramato aya maramato akagerageza kubiyungurura no kubinoza no kubivanga mu bivuye mu rwagashya maze bigakuramo amaraso akajya mu mwijima maze bikatsi bikajya mu maramato manini aya maramanini akeneye ibintu bita fibre kugira ngo umwanda wagezemo wihute ubwo hakeneye ibintu bifite ibara ry'icyatsi kibisi iry'umuhondo cyane cyane bikomoka ku mboga no ku mbuto kugira ngo umuntu yashobora kwituma iyo usibye kwituma umuntu agenewe kwituma nibura ku rugero rwiza rwa gatatu ku munsi ubyutse urangije kurya na nimugoroba urangije kurya bikagenzurwa igihe cyose ubona ko wasibye kwituma kandi wariye kandi wanyoye iyandikeho ngo ndi mu nzi idakoropye kandi nayikoreyemo ubwo iyo myanda itasohotse iyo myanda ifite indurwe nyinshi cyane zavanzwemo zavuye mu gifu n'izavuye mu rwagashya bikorera mu mbara izi ndurwe zikwibitsemo
ukabutazitumye zihwanye n'umuntu ubitse umunyu mu mwenda aya mara ya warangirika ni ngombwa kubizirikana ugakora ibishoboka byose ngo witume ibicyatu mutituma byose ukabihunga nibitera kwituma ukabikoresha bigahinduka kuri bikajya kuri gahunda y'umuryango aho abantu bamenye neza ko kwituma nabyo ari ndi nzira y'ubuzima iyo bitabaye bityo ugasiba ya myandikirwa ikirirwa cyangwa ikarara muri rwaru runini bigeraho yarangiza gukurura rugifite imyenge rukanyunyuza amazi make yari muri wa mwanda yarangiza ayo mwanda uwo mwanda uvuye mu gasubira mu maraso yarangiza bikatsi bigasigara bimunga hahandi harwaye kuzabyituma bikagora byagera mu kantu bitasigi moyide nicyo kigega cya mbere gisaba kujya mu mwanda wa 250 mingana n'ikirahuri yarangiza kuri wowe bigatinda kuya kubyituma ukikanira burya ntugati ntugaseke ntukanezererwe igihe cyose uje mu musarani aho batinda ni mu kazi no mu mirimo noho gutinda kwituma ni bibi bugomba kugera ukagira vuba vuba cyane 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 ko niyo nzu ntacyubahiro kirimo kubera iki iyo witumye ugatinda imihore yawe igenda humwanda niyiza uko wikanira yigeze hanze ukayihanagura wenda ukayisukaho amazi yanduye wenda ukayihanaguza agatambara agapfuka wenda ugakoresha agapapuro kangiritse cyangwa kanditseho ubwo ndavuga biragenda yarangiza ya mihore ikanga gusubirayo ugatangira guhura na hemoroide externe ishobora kuzagera aho yanakumunika byo bita fistula anale ishobora kuzagera aho yarangiza akabyo bita gonflement de veine anale ukagira ibyo bita hemorroide interne noneho kubw'ibyo biragusaba gukurikira iki kugira ngo nibura utwumve neza fata pomme nk'itunda fata karoti nk'uruboga mbisi fata tungurusumu eshatu ku rugero rw'umuntu ukuze kandi udatwite bikatakate neza birye nimugoroba iminsi irindwi henga ku manywa fata ya onyo fata ya ndimu nakitwa concombre yarangiza numara kubikatakata neza ushyiraho amavuta bita elayo niyo yanditswe muri Bibiliya abandi bayita huile d'olive mu gifaransa abongereza njya ngerageza kukavumba nako nubwo ntakazi ariko ndagatoraguraho yarangiza bayita olive oil gafata ibiko bibiri gafata na cya gitunguru wakatakase yandimu wakatakase yako nkombure wakatakase ugashyira haya amavuta ukabirya niba hemoroide yarabyimbye cyane yaragize turaturegeya uzabirye kane mu cyumweru wenda kurya kumanywa ubikora ukwezi uzafata ubuki bwiza nubwo bigoye ko buboneka kuko politique commerciale iratuma abantu bangirika cyane umuntu akuzanira ibitari ubuki yarangiza nawe ukagura ko wabonye ubuki icyakora apfa kukwandikira ibyo bita mauvaise publicité akagushyiriraho agapapuro akwandika ko ari ubw'umwimerere icyo nge nemera kuri ibyo bakubwiye byinshi byanditswe nk'umwimerere umwimerere ni urwo rupapuro ntabwo ari ikirimo ntabwo ari mu kiri cyacupa urahura n'abantu bamubwira ute rwawe umwijima reka mata ati ngewe nywa mata ari no fat nta mavuta arimo kamwemerera ibyo nkamubwira nti ikintu kitariho amavuta n'ubwo rupapuro banditseho noho imbere mu mataho agize ati arimo niba ushaka kunywa amavuta atagira amavuta uzavuze ucunde ukuremo amavuta asigariye unywa amacunda uzawubonye n'umuti w'umwijima nta pemporto ariko naho ntabwo nkujyanyeyo cyane kuko arega amata abanza ntabwo abanza kuba amata ahubwo habanza kuba icyaya kamwe n'ubuzima bwacyo ndagira nti ntagiye kure cyane ufata ubuki bwiza wenda kuryama nijoro ukiyuhagira maze ugakuraho imyanda yakomotse ku byo wambaye uko witumye maze yarangiza ugasigaho ubuki byashoboka ukabwinjizaho gato cyane muri iyo bitanis yarangiza ukabikora iminsi irindwi iyo bita gonflement de veine irabyimbuka.
yarangiza kuko abiriye bikaba biri mu mara urituma neza kubashyizeho bwa buki nibyo fibre iri muri bya bindi twamaze kuvuga byose izagenda zibura kandi inyereza yamara uzakira hemoroide ndagira nti aha ndatambutse naho ngiye kukunanirwa kubwenge ubuzima muri kureba turimo eka mbarangire neza ko umuntu wese ku isi ntabwo yubahigwa icyo ari cyo ahubwo yubahigwa icyo amaze ndasubiramo ntabwo umuntu yubahigwa icyo ari cyo ahubwo yubahigwa icyo amaze icyakora icyo ari cyo cyatuma bagutinya icyo ari cyo cyatuma batakubaza icyo ari cyo cyatuma batakureba icyo ari cyo cyatuma bava mu nzira ariko ntabwo bakubaha umuntu rero ntabwo yubahigwa icyo ari cyo ahubwo yubahigwa icyo amaze ubwenge bwawe nicyo gishoro gikomeye bugomba kugaburirwa buri munsi ibintu ndi buvuge bigera kuri bitanu ukwiriye kureba ko wahumetse umwuka mwiza wo mu rwego bita oxygene ukwiriye kureba ko wanyuye amazi kandi ukayuhagira buri munsi ukwiriye kureba ko wariye kabiri ku munsi ukwiriye kureba ko mu byo wariye harimo ubwoko bw'ibiryoherera ariko by'ibinyampeke ukwiriye kureba ko wariye imbuto yarangiza ubwo nibwo buryo baba bari kurinda ubwenge impamvu ndavuga gato cyane kubirebana no kurya ntabwo mu gitabo kitwa l'essentiel de l'évangélisation sanitaire harimo amagambo ngiye gusoma aho nshaka ko buri wese yagerageza kumva kandi byadushobokera tukayumva page yacyo y'ijana na mirongo itatu na kane y'icyo gitabo les personnes qui consomment des repas par jour abantu bajya barya amagaburo abiri ku munsi ont tendance à avoir un meilleur contrôle de poids ibiro byabo biri byabo ntabwo byiyongera cyane kandi ntabwo bigabanuka ahubwo biba ku rugero rwiza moins de douleur iyo hagize ikibababaza ntabwo wababara cyane une meilleure absorption des aliments nutritifs ibyo bariye birabayoboka neza moins d'astme d'allergie abantu barya kabiri ku munsi ntabwo bakunda kurwara amahwima cyangwa ngo umubiri wabo w'umwinanirwe une meilleure digestion abantu barya kabiri ku munsi ibigogora ryabo rigenda neza moins irritable ntabwo bakunda kurakara ubusabusa intellect plus vif bagira ubujijuke bwihuta cyane buhora bukangutse buhora bwumva neza bwerekwa bundi bwerekwe kenshi bukaburwa bukumva vuba bwagayigwa mu bwenge bukamenya ko bwagawe bwakosora butabanje gutitirizwaho meilleure mémoire iyo umuntu ajya kabiri ku munsi yarangiza aribuka neza meilleure mémoire aribuka neza prix d'énergie agira imbaraga économise de l'argent umuntu ujya kabiri ku munsi ntasesugura amafaranga ibyo abifata neza noneho kubw'ibyo ntabwo yagira umujura uhwanye witwa ibyadutse wavuze ngo la mode est un volet qualifié pour les riches iyo ibigezweho bishobora guhindukira umujura kabuhariwe wo kukwiba niyo mpamvu iyo urya kabiri ku munsi ukora ikintu wapanze ntabwo upangirwa n'ikintu ndagira nti ngana ku musozo ndavuga bike cyane kuri iyi ngingo aho ntibagirwa neza ko ibivura hemoroide dufite amahirwe akomeye cyane y'imikorere y'imana iyo uvuye umutima uba uvuye n'ubwonko kandi iyo uvuye impyiko uba uvuye n'umutima wavura amara ukaba uvuye igifu n'umwijima ubwo kandi ukaba uvuye n'imitsi niyo mpamvu iyo bakubwiye ngo ibyo kurya runaka bivura iki biba bifite na annex ibindi byiza impamvu nk'uko igihe kitwemerera guhagarikira ahangaha reka nsome aya magambo iki gitabo mfashe bakita guide de formation personnelle bakoresheje mu ijambo rikomeye cyane nakunda ko buri wese yakumva kandi byadufasha no la maladie est un premier résultat de nos erreurs de nos maladresses de nos négligences burya indwara ntabwo ari ahandi ziva gusa ahubwo ni n'umusaruro w'amafuti yacu ubutandame bwacu
no kutagira icyo twitaho kwacu nabyo byabyara indwara. Umuntu atandamye byamutera indwara, yavanga ibitavangwa akabiteka mu gihe bitabigenewe, akabirya mu gihe bitari ngombwa, akavanga ibitavangwa, wafudika gusa nabyo bigatera indwara. Wagenda ukagira ibyo bitaho, c'est le mal malade et le mal seul responsable. Icyakora nyiri ukurwara ashobora kuba atari we wenyine witeye indwara. Il est le plus souvent le victime des erreurs, des fautes de tout le monde. Hari igihe umuntu arwara bitewe n'amafuti ye bwite cyangwa akaba n'amakosa y'abandi, nabyo birashoboka. Kubera iki? Ufashe isombe yarangiza ugakutuma umukozi akagenda akazigura aho baziciye mu rutoke cyangwa mu kabande, yarangiza bakaza batazogeje, zikaza zihambiriye mu gafuka, zirimo twa dusimba twazitondagiraga, ukazinyuza ku isoko ntibazoze, yarangiza bakazinyuza mu kamashini bakazisya, na twa dusimba tukajyamo, umubiri wawe wajya kuzirya ukabura ibyo bita toxine, ukarya ibyo utagenewe kurya ukibuka warwaye, yarangiza wowe nyiri ukurya tumenye ko ari amafuti y'umutetsi, bitewe n'uko abantu batazi izo ngorane ayo mafuti yatugiraho ingaruka. Ces erreurs sont presque toujours collectives. Hari igihe ayo mafuti agira ingaruka kuri benshi. Elles résultent de notre vie sociale et notre civilisation. Hari amafuti ya benshi, imibereho ya rusange ndetse n'amajyambere yacu byadukoraho. Ibyo byaba intandaro yo kurwara. Mais dans un organisme affaibli par l'inquiétude ou le chagrin, miné par un remords, les ça circule plus lentement. Hari ikindi cyadutera indwara. Iyo uhorana amahoro make, iyo uhorana intimba, ukabitindaho cyangwa ukagira ipfunwe, amaraso yawe agenda buhoro, s'oxygène moins complètement, maze amaraso yawe ntiyabemo umwuka mwiza bihagije, nuri mwebye les organes vitaux, ayo maraso yawe agenda buhoro kandi adafite umwuka uhagije, ntashobora kugaburira ingingo zawe, système de système nerveux, maze uko umeze ntibishyigikire urwungano rw'imitsi yumva, aussi les microbes trouvent une résistance amoindrie, maze imbuto z'indwara zikaburika zirwanya. Hepfati intérêt propre à leur multiplication, kandi mikrobio zibuzika zirwanya ziriyongera cyane, et la maladie se déclare, maze indwara zikiyadukiza. Rero mu gihe dusoza tuvuga indwara ku ndwara y'umutima, burya ku bwenge twabonye twarya kabiri, ariko ku mutima ho uzanywa amazi arimo indimu n'ubuki, ni buri gitondo igice cya litiro amazi akaba ashyushye, ugakamurira mu indimu nziza, ugashyiramo ibuki ibiyiko bibiri, ukanywa buri gitondo iminsi irindwi, uzaba uri kuvura umutima. Nufata onyo n'indimu ugashyiraho yerayo, ntabwo uzaba uri kuvura umutima gusa, uzaba uri kuvura n'ubwonko, uzaba uri kuvura n'impyiko, yarangiza uzaba uri kuvura na rubaga impande, uzaba uri kuvura amagufa ufashe onyo gusa, indimu na yerayo uzaba uvuye umutima. Rero reka dusabe Imana ngo buri wese yongere agire ubwenge bushobora kurinda ubugingo bwe. Ubwenge ni ubwugamo. Imana igushakira ubwenge, Imana igushakira imico myiza, Imana igushakira ubuzima. Nta kindi umugambi uheruka w'ubu butuma muri kureba ni ukugira, si ukugira ngo ubuzemo, ahubwo ni ukugira ngo ugire icyo wimarira, kuko kutabimenya wariyononnye, kutabimenya wononnye abawe, kutabimenya ntacyo umariye isi, kutabimenya ntacyo umariye abawe, kutabimenya ufite umubyizi muke n'akamaro gake mu isi no mu bandi. Abaguhaye akazi nta musaruro bagufiteho, niyo mpamvu ukeneye ubwenge, ukeneye imico myiza, ukeneye n'ubuzima bwiza. Reka Imana ibiduhere mu izina rya Yesu. Amen.